Ko haje nundi ikibazo cya mu magambo make murakoze nitwa Kimana Claudine mvuka mu karere ka Nyaruguru ariko mbaye imyaka 12 hano mu karere ka Ruhango nyakubahwa perezida wa Repubulika ikibazo cyanjye kimaze imyaka 3 mfite umugabo w'umusirikare yasezeranye kabiri nasezeranye nawe 2008 karere ka Huye tariki 11 z'ukwa 12 2020 ku itariki 2 asezerana n'undi wahoze ari umukozi wacu bita Mukamurenzi Solange atuye mu karere ka Bugesera umurenge wa Nyamata nyakubahwa perezida wa Repubulika nkaba nifuza kundenganura namba uburenganzira nyina abana babiri nta handi wari washyigeje icyo kibazo byara ubuyobozi bwa auditora Minadef urukiko rw'ibanze rwa gisirikare Nyamirambo n'urukiko rukuru rwa Kanombe ruzi ikibazo ariko yo najyaga yo nakirwaga na bene wabo yes ariko ndifuza ko banza wumva ariko numva neza hari izindi nzego wanaye wowe ubwawe wa kwiye kuba ugezaho icyo kibazo mbere yo kujya naho ngaho wakirwa na bene wabo bagutera ikibazo kwegera mikoro Chadi iki Mutabazi Richadi uyoboye uwo murenge atuyemo naramusanze namubwira nti dore umugabo yarantaye nca inyuma naho nashaka guhera rero imitungo dore angaha banze wumvega minister social bari hari ani mukuye kubanza gukemura biriya bibazo mbere yuko bijya muri Minadef cyangwa mu byo urumva twumvikane ariko na mikoro yawe mikoro ko bayivanyeho barese murakoze reka nkorohereza ikibazo mbere yuko ujya n'ahandi icyo ni ikibazo cy'ubutabera icyo ni ikibazo cy'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze niyo mpamvu nashaka kugira ngo uriya minisita icyo kibazo gikemure nyakubahwa perezida wa Repubulika icyo ni ikibazo numva ariko Minadef yagombaga kumfasha kubona MMI na Bishop ntiyabikoze izina ryanjye ryasimbuwe n'uwo mugore mutoya nibyo ibintu byose nta na kimwe nkibazwa kuko naranapfuye ngaragara nk'umuntu wapfuye ahantu hose ibyo byose nibyo kubwira ko biturutse hariya bigira uburyo bubikemura neza naho uzajya muri Minadef uhure nabo bajyanye n'uwo kandi ragize abanzanira bene wabo nibo banyakiye ndiho ndakubuza kujyayo nkwereka aho wanyura ahandi ariko rwose ndivuza ko munyamurira ikibazo nkabona aho kuba do nkabona n'uburenganzira bwanjye ujya hariya kuri uriya mudamu minisita agufashe ibya Minadef biturekere reba uwo nguwo hanyuma bizagera muri Minadef iki nashaka kuvuga mbere yuko abo wari ugiye guha umwanya ni hari ibibazo byagiye bivugwa kare hari ibya by'imihanda ubuhinzi n'ubworozi ifumbire n'ibindi byavuzwe n'abantu nubwo nagumyezecetse ariko nzi ko hari ababishinzwe hano hari abajyanye n'ibya bikorwa remezo ari ubuhinzi n'ubworozi iri defense ari hano wabyumvise ibijyanye na jye nagira ngo gusa mbabwire ko mukwiye kuba mwabyumvise kandi ndashaka ko bikurikiranwa kugira ngo tumenye ko ibibazo byabo byakemuka okay nicyo nashaka kukora comment ku byabazwe nk'ibibazo urakoze twongere dufatanye dushimire nyakubahwa perezida wa Repubulika ku nama n'impanuro atugejejeho murakoze ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga
reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuru da reka mbabwire nti mufite internet ni musure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza komeza abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha muhirwa n'imbuga izo nka ndimonera za rudahinyuka bifuza mu bihogo dore imana yaziremye mu nziza imanzi zayikwiye ku mubiri zavuzwe mu zogeye zimutakara izo ngabo ziremyeho umugaba zikamenya umugambi wo gutabara ni inyange zanogeye amaso ni inyambura rukari bagira ni ingeri zidaturwa n'ingabo mbi ni inyanja ibyirukanye igitugu ni imbona rutabeza mbuga ni sati inyoshereje amanywa Nibara ritatse mu rubera numuheho utemba ku mubiri nirembo ryeze mamariza kurya za kundi we nikire zigahora zizihiwe nikirezi zikazibukira kimene cyo baswa zikirongoho kibera inka zikitwa imana remye umwami zahamye zitegeka ibihe by'inyama zuhima inyina n'imirimbo zuhima inega n'imirindi zuhima impeta z'umurambi zuhiye isezo ku muganza dore zuhiriye rwogera ingabe Dore zuhiye rwabugira iz'ingoma dore zuhiye amakombe y'igiseke dore zuhiye inyubahiro z'ikarama zuhiye amagazi yo kwishara ati nimuyireke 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 zirimo amakombe azirusha ihamu niyitwa indamutsa izirusha urugo ruhimbaje inkiko imbaraga n'imihari rwa mihandangabo semigambi y'urugema ndongozi zigira igikaka zirishikanura zigashira impumu nimureke twihe rwangamuhe rwa mutwe zatashye mu rugo rugumye mbe mugabo wijyemoho batinya Inkuba zishinga imyato y'ingoma inka ya rutebeza mbuga rwa mabuka imangaza mihigo ya muzimatovu itabangira iminega y'indekwe induru ntiyumva ngo ituze indirikirwa atashye mu rwoga urwamo rwasanga n'imeta impundu zakwiye igihugu bavuga ko haje umuhoro bahamagaye mw'inka z'imurambi umwimura niyazikerereje zakongeje ingo zikabana zirakabuza impinga ya nsinda bazirangamiye igishari barora isonga y'ingabo nziza Ni satari bo ingondo zigeze mu kabuga kamusha abari bihebye bazica inka zacitse mu Rwanda batuje batuza mu cya ati ni mu kamu rwamo dore inkotanyi zigarura inka mu gihugu amata yongeye gutemba abana bahagijwe umuhoro ni umugabo w'ijya bahoti ruti rushangura intongo ndakazi bwami zivuga imihigo rwamabuka rutikanga icoza mihigo ikomeje umwaka rutaberwa imihigo intwari ziheta iminega rwamuhirwa n'imbuga izo nka n'imbonera za rudahinyuka bifuza abanyabihogo zikabamwo n'izo uruhehemure umwami w'uruhema nshuro yaziremye ari umuhozi dore zisumbiye amahame dore zihanije abarasi zabaye urweza amahembe nyirazo rutihunze ikambiri itamirije abavugaga kurata batuje ngo zibahake ntawe ukizihanga zihorana isha mu nziza kurya zibyiriwe n'imanzi imana n'amamusinzi dore zongeye muzimato abadatunze umuhozi nibatuze amarere haje amariza y'ingeri ingoma zirasanganira mbere utimirwa zihotora ingoga rwa nyamwigema ya rugango inkurira kwa muzaziga ingoga yacebye imanzi mu rwambariro rwema zibana n'isonga amacumu niziyatera hasi zatungutse imbere y'inyama abarangamiye kora izo nyamibwa barangiye mu biraro baririmba isezerano imihigo zitaha mu z'ingarika mu mahina simbarira no n'inziza nuko zisanzwe zuhira imbuga zimaze gutendeza icumu ry'indekwe bahamagara ibihame by'imana umwami aranezerwa rutimirwa zihotora ingoga zirimo n'iyitwa ndeba unyurwe iya rubanza mbuga imangaza mihigo ya nyirimbaga n'ubukombe bw'ibuza kuniha nizishyikirwa n'amasho y'imbuga imana yaziremye ari imbonera inyambo zayibonyeho umutware urwamo rwaziteye amarere amariza meta zayitiriwe ishema zaritewe n'impamagazo rutagumirwa zuhira imbuga rwa mirindi ya rwasengabo mbega n'amakuza rutabangira ndashaka umugeni wanjye narasabye ndatebutsa kandi naramuhawe ukagira bisangwa rusake rwa kararanye bijugu bya rurimba nyamutegwa imbyeyi nka rugage genda nka rugarizeho kagira bisangwa
bambaye basa bose ibyivugo namahamba ukagira bisangwa nacuze ubukwe nkahabwa impundu ngahora mbirahira ukagira bisangwa ruzaterwa karara nyabijugu byarurimba nyamutegwa imbyeyi nkarugage genda nkarugage seho ukagira bisangwa basa bose ibyivugo namahamba ukagira bisangwa nacuze ubukwe nkahabwa impundu ngahora mbirahira ukagira bisangwa ruzaterwa karara